Yanjye. Umujama aravuze ati: "Messi yafashe ikipe itazwi, itari guhabwa itari guhabwa amahirwe." Amahirwe, ayijyana he? Itwara igikombe. Noneho nanjye reka ngutere fact. Argentine mbere ya Messi yari ifite ibikombe bibiri by'isi, uri kumva? Ibikombe by'igihugu yari ifite bibiri Icya nyuma gitwaye by'isi. ryari? Noneho Portugal, Icya nyuma gitwaye? uretse nyine nkwereke, uretse ngutere fact yanjye, Portugal yari ikipe Turavuga soje. Yeah. Turavuga soje. Portugal yari ikipe itazwi. Ujya kutuzana Oya. kera, man. Niyo. Turavuga soje we. Portugal yari ikipe itazwi. Eh. Nyuma y'uko Cristiano Ronaldo ayinjiyemo, uri kumva, imaze ifite ibikombe bitatu by'igihugu. Rero Argentine ahereye kera Nations ikomeye, League rero. yanyuzemo Nations ba League ebyiri Maradona. na Bro, buretse nkubwire, yanyuzemo Maradona, inyuramo abo ba Angel Di Maria, ariko Uretse. buretse Umupira arayiko wawe, man, fata umupira wawe. Aratsinze, ariko Portugal Uretse, still, mbwira umukinnyi wo muri Ndamureka, Portugal ndamureka. washayininze, tukavuga ati guhera ubwo reka Umukinnyi wa Portugal washayininze Ntawo. natwe nawe uba ni Cristiano. Cristiano niwe watumye Portugal imenyekana. Tugiye Amerika zose wenyine byongera twageze Copa America finale inshuro ebyiri. Ega bifata Copa America, twese Tugera dukina finale Copa America. y'isi. None se twe kuri Ariko kuvuga twebwe tureba ibyo bikombe uvuga, turareba twe turabikina. Cristiano arimo, tunareba na Oya. Messi atarimo, ngabo ze n'aba Marco. Ibyo bikombe wavuze, Messi yarabikina, uri kumva? Yageze finale ebyiri za Copa America yahetse Argentine 2014. Agera finale igikombe cy'isi. Ava muri quarter final, kuva muri quarter final ni Messi wazamuraga Argentine. Okay, noneho nanjye reka nkubwire rero fact. Aho turi ku bihugu. Okay.